Nakwereka wowe uri kumva, njyewe nakwereka, njyewe wagapfusha. We aranyishe, ariko Mana yanjye, nimufata koko, aho n'umugere, nimufata, Mana yanjye, nimufata, Mana yanjye. Amafumbire ya papa nateruraga, noneho barahari, noneho ndayamusigiye pe, twigendere mu mujyi wa. Saba abantu nategereje barihe koko? Abantu twavuganye tugiye kugendana ubu ntibambeshye. Wese ni icyoka none muce mu nzira barari biransana. Hano Edeni, muri man, ko nabategereje nkababura? Ye, mubanguke, mubanguke vuba vuba, ntaribi. Man, ziriya fumbire z'umusaza noneho arakoma. Ziriya fumbire z'umusaza ndazisize warayi. Salamu, wari udutegereje se bro? Asisha igihe nabahamagariye mwari mureko. Abantu- Nko mwajya mureka gupfa ubusa. No Mwana. muzehe yaratubwiye ngo tubanze duterure ku ifumbire, man. Mutore ifumbire se twari bya Kubera twari tugiye, man. Esha man, umusaza ntabwo wamukira utabanje guterura ifumbire wakintu. Nkawe Wagenda koko. utayiteruye pe. Okay, ngo man, ntacyo twikoze, twikoze, twikoze. Tugendere mu mujyi. Tugera mu mujyi kuko ibintu biragenda neza, man. Ubu ibintu biragenda neza. Ntabwo za fumbire z'umusaza araraburijwe pe. Ibintu ntabwo biza kurya. Araraburijwe rwose. Turagera mu mujyi nyine, ubu turashikayo. Ngo hari y'ibyana. Ariko ubu Ibyana byatashe. Ngo hari ibyana, muri kumva? Mwebwe mube smart, twe nitugeraho tubikaraga ibyana. Uyu muhungura. Uyu muhungu ndamuzi. Ko mu cyaro Uyu nguyu yabigendagaho sibyo, cyane. turaturanye. Uyu nguyu ndamuzi we kubyana. Aha cya. Man, je kubyana mba ndenze wakintu. Ahubwo waradukanga twikoze mu ibyana. mujyi, man. Twikoze mu mujyi. Ari mwaretse kubireba. Buri wese n'ingendo, ntagire uwigana ingendo. Umva, ikintu kitujyanye ni ibintu biki bibi, amafaranga. No kwiga ibyana, no kwiga ibyana, bro. Hey, no kwiga ibyana. Ariko ingendo ntabwo twakongera kugenda ingendo twagiye. Ntabwo udashonje, man. Ibisheke twazanye byashiriye mu nzira, ibijumba twazanye byashiriye mu nzira. Njye nta n'ibijumba nazanye. Ariko mbanza twi. Hose ni Kigali, twahageze. Kigali nayibonye, man. Umutipe agiye kutugurisha. Ntabwo njya kubagurisha, dore Kigali ngaho. Aho se ni Kigali? Dore hamwe. Ahangaha sogokuru yari ahatuye kera. Dore Kigali, Yari yarashyize Kigali. Yari ahashyize cyane. Aho hose mbona. Aha hose yari aha sogokuru yari yashyize etaje igera hejuru. Hose Kigali hariya ni Rwanda. Hariya ni Rwanda, hariya ni Rwanda. Nyine hariya ni kwa Rubangura hariya. Hariya ni kwa Rubangura. Niko ubu nanjye izi nkweto nzageraho njye nambara inkweto nziza kubera ndi muri Kigali. Nyine numara amezi menshi. Ubu ngubu kubera ndi muri Kigali ngiye kurajya ndatekera kuri gaze. Nubona akazi nyine. Ese nta kazi tubona. No gusenga. Rwose ugiye wagateresa se. Urabona tuje utagashatse. Ibyo ni ibibareba, njyewe nuko mfite akazi. Akazi nagashatse ahubwo. Turarara. Wowe tugende. Wa muhungu aje kutugirira. Ntabwo nje kubagurisha tutageze i Kigali se. Dore kwa Bill Gates kwa Rwawe hariya. Dore nderekana kwa Bill Gates. Mumbwiye ko mwananiwe. Twananiwe mwana. Twananiwe. Niba mwananiwe rero, mureke turuhukire hano. Ase kuruhuka ntabwo batwishyuza ko njya nuba mu Kigali? Ntabwo batwishyuza kuruhuka. Turuhukire hano, Rwose kuruhuka turuhukire No kunyara ni ukwishyura. Muse. Katuruhukire hano. Kigali ko habamo ibisambura ntibabijyana. Nta bisambo biba. None se hari ahantu tujyanye ubundi gaze bayicomeka baza mbwira. Gaze wowe umuntu ugita. Kigali imana ari nziza. Urayifotoye? Ayo wafotoye? Imana iduhe mapu Yerekana z'Ikigali ama ukuntu etaje bimeze. mwana wagiye ufotora. Ama etaje ntawe nafotoye. Mbese hajya ngo kwa Rubangura ni. Kwa Rubangura ni hariya, kwa Bill Gates ni hano. Hano. Kugukemanga mu gitego twatangiye kuwubona, ariko ndi kugukemanga nta kazi batuzaniye. Nose ni mwebwe muka Tukabona twahageze. Nose mwaje mutazi ibyo. Ah, Deni. None se hari abana mwababonyera? Bari. Bari. Kigali aba banaga. Ntabyo wari uzi. I Kigali ni ukuhaba abana beza man. Ese mwari mwababonye? Dutwara ibikapu hano i Kigali hari ibisambo. Sister muhagarare. Tutamuhagarare tubabwire. Ngo baraba bavuye. Baraza twarangije. Bakiwe man. Icyo ni n'ikigoryi pe. Kubera kurangara kwawe. Ujye ukirebe mwana. Nawe ukatugendemo. Twe twikomerere twebwe. Byataye ubwenge. Mwana uzabyara kuko. Tujye kubitereta mani. Kumve ewa none nijye ndi nabyo. Ndi nabyo mwana. Wowe Muri tayari. Ugende nabyo. Hari umwana. Anzanye Kigali rumo. Ya wakoze bro, wakoze bro. Ahubwo anzanye ahantu abana bari. Ewana. Wowe mureke twitanga ibyaha na siko. Abana. Twaje gukora ibintu bibiri. Nawe ufite agasura gasa utyo koko. Kigali ni heza, Kigali ni heza. Okay. Gahunda ni gufata ibyaha. Kandi Kumve bana nzakwitura iki koko. Tuze tugende. Mwana. Babaho. bibi meze neza. Abana uzi ko banabanduza. Humure natwe dusa neza. Natwe reka buriya nubwo twaba twambaye umupira ariko twakarabye. Murifuza iki rero? Nyine twebwe turababonye. Mudukunda se? Man, uzi ko Nakwikundiye pe. Abantu basa Usa na bike. gusa murabona twahurira. Man, uzi ko Ufite umubiri woroshye. Mwakunda ahantu ariko twebwe mwadukunda. Uzi ko njyewe nkimara kubabona nahise nakarama. Nahise nakarama neza. Mbanye mbere ko njye tunaryana akazi kakareka. Umve bro, twahita tunagenda. Data sita mu rugo ntagana he. Reka si ngombwa ko hababwira. Mbese ubundi nimuhamenya murabikoraho iki ubwo? Nyine tumenye iwanyu. Njyewe nanakwikundiye ariko. Ubwo nta nubwo mureba ukuntu musa. Ntabwo dusa neza. Mana yanje. Sister, Yose ni erega natwe iminsi mike tugiye kuba abana bo mu mujyi. Mwadukunze mwadukunze. None se ubwo muragizera? Gusa muratwanzira. None se Muzi abana ba Weko, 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 weko. Reba hano shawo, wowe wowe wowe. Aka kanya ngubonye uri guturuka mu cyaro, uri Kigali nawe uragafata. Nakabonye. Mbashaka dende wowe reba hano. Yego. Murumva wifite pe. Ubona nagafasha ahubwo nyagera muri Kigali. Mwese mufata abakobwa rero muba bazi. Siko ngaba ari bashiki bawe. Abana be wabarenga. Aba ngaba. Rubebe nkamwe rubebe. Reba iki. Nawe ubundi turutse. Uvuka hesha? Waba uturuka hehe? Muturutse mu kihe cyaro numve ko tuvuka hamwe? Mu cyaro? Cyaro. Tuvuye muri bituma. Ariko noneho mana ya, niyo mpamvu utazi na toilette z'i Kigali aho ziba. Namenya gute? Wowe se ubwa uturutse mbere mageze. Yamvuye ahantu bita Nyamasheke. Wowe uvuye he? Njyewe mvuye ahantu bita Induba. Data, wowe uzanye n'ibisheke, zana twirire. Mu gikapu mbona bisizemo. Uzanye ibisheke? Mbona bisizemo. Icyo ndanagipfunyikira. Noneho wowe uri kumva? Yego. Urabona muje kumara iki muri Kigali? Tuje gushaka akazi. Akazi. Ariko ibintu bibiri bituzanye. Ubu se tuvugishije ukuri, mana yanjye, mana yanjye, ubu muri kubona muzabona akazi mwese? Tuzakabona. Tuzakabona muri Kigali da. Mbere yo kuguha ku bisheke, mfite ibintu bibiri nshaka kumfata. Dore isuri niko sha ziko yakutse n'amenyo we. N'ibisheke nazanye. Kwe ubu se ushobora kubirya? Utangiye kunsuzugura. Wazanye ibisheke, erega buriya ndakwemera, wenda naguha akazi uzajya ukoropa wese zanjye. Yi, buriya. Ari ibi. Njye ndi umukire, banduze barubangurana, bariya ba Bill Gates bariya mubona, nibo baza bampingira, bariya mubona nibo baza bampingira jewe. Nibo Baza ngo baguhingira. Njyewe N'imbuto. Ahubwo rata abakobwa. Ibintu byose baraguhingira. Barampingira, barampingira rata abakobwa. Ibi bihungu ni muhantu muma mureba inzobe yanyweye amata. Dore. Ariko reba nuwera nabonye, reba ikishobo, ndorera we, ndorera, koyo mumurebe uyu nguyu, muri kubona atarayobye ahantu yari kujya muri Nyungwe? Ahantu yari kujya yahayobye. Mbivuga. None mwebwe muri gukora ikintu iki n'aba ngaba? Tuje gushaka akazi natwe. Muri no kubatereta? Nyine. Kigali erega nabonye. Rero ngenda babonye ndabakunda, ndavuga ati sinareka mupfa ubusa. Izi ni ikintu indaya karumbira, abasambanyi batabaho aba. No, reka reka. Aba ngaba. Eh. Ngenda babonye mbagirira impuhwe, ndavuga ati aho kugira mbasige mu muriro, reka nze mbagire inama. Uri kumva nk'uyu nguyu ugeje bundi, uyu nguyu bamuhaye ikiraka cyo kujya gusambana n'abantu nkamwe muri Nyungwe. Reka reka. Uyu nguyu. Mana ya, uyu nguyu noneho ujya ubona. Uwo ubwo se nari namukunze cyane ahubwo. None ko tubona ari umukobwa mwiza. Nubwo wambwira ko ari mu muriro. Uyu ni umwana wa Shadibu. Nubwo wambwira ko ari mu muriro, nubwo wambwira ko ari mu muriro. Amana cyane, noneho ngaho sibyo nari mbagiriye impuhwe. Nyine twebwe urabizi si? Sinareka. Ngezo mpuhwe zihorere, zihorere zo mpuhwe. Ndata ko nkugiriye impuhwe wabyumvira ukigendera. Njyewe nagiye. Ariko hari ikintu Wowe kimwe akazi ko kandi gucukura ndabyumva. wese wakabona muri Kigali. Ariko No, muri Kigali wakabona. Ariko hari ikintu Wowe, kimwe muzehe yigeze ko kuba ambwira. umukarani byakubera, wakigendera. Njyewe urabizi ntuka muri Dobani. Muri Doba. Kandi muri Dobani nta Amabandi nk'aya ngaya nyine agende iruke. Noneho wowe uri kumva ugomba kujya mu banywa ibimogi, irukanka n'ibintuze bibi gusa kiwe. Data nyine uri kumva, nubwo nabizi uriya nyine ni indaya, bari abahungu bari genda umwana wa nose sinababwiye hajya. Oya. Oya, ntabwo wagize utubwira. Bariya barijya mubonye batambuye burangiye kuba Uvuye ko hari urukwavu. Bariya ngiye kubaha akazi, ntabwo mwumvise? Ese twakumenya? Mbere numvishe batangiwe, ngende umwana wa nuze bande, mana ya kobwa, ndabibeshya ko ndi umwana wa ndera kanumve babwiye uwa Bill Gates bavumbuye papa. Uri kumva papa baniheze munyibutse papa uriya ntuze. Ntabwo mumuzi? Oya, ubwo mutubwiye twawe. Ni perezida wa Amerika, nuko naje kwibera mu Rwanda mbe ncunga imitungo ye. Uri kumva buriya iraje icyo kigo ni piscine banguriye, zacu zigomba kuzamo. Iriya ni piscine zacu, baza ngo Victoria tuyikoreramo ibiki, niho tumena imyanda yacu. Mu rugo niho tuyikorera. Njyewe buriya munanyemeye njyewe urugo nawe nawe. Oya, buretse mubaze ikibazo kimwe, kuko ushaka kwifatishaho kandi wamaze gutwika indaya. Njyewe wowe uri kubona ntanubura waba ari umwana wa Shadibusha. Uyu ntabwo uri indaya wowe, ahubwo nakubonye muri kumva, wowe nakubonye mpita mvuga ati uhagararanye n'indaya ziriya nyine, ziriya ndaya zireke wigendere. Kandi ari twahoze ubwiye. Hoya, namwe rero nimwumva amarenga, buriya nabwo buriya bujuju bigende biriya biraya buriya bari kubashyira mu buraya. Ni ukuri pe, ubuse batatu gushobora kuryama mu mugongo ukawubona pe. Ibyo ntituza tubijyamo. Tujya tubijyemo iyo. Oya. Uriya n'uyu uri uyu nawe ukumva mugize mugakunda uyu, ngewe nazabegurira intuza, nazabegurira Kivu Marina da. Tujye tubijyemo. We nawe nyikwegurira, enda nkwegurira, nawe ndakwegurira Nyungwe ni yawe, Nyungwe yose. Ahubwo wewe uri kumva Nyungwe kanya ujya ndagurira Nyungwe iyo, wowe ugize Kivu Marina, wowe ugize Nyungwe, byose ni idani. Ubundi ni wowe wacu. Ni wowe. Ni wowe twadutegereje, ni wowe twari. Ndikundi kumva, uri kumva amatama yanjye arikunda avuga ati nshaka akabizu k'aba bakobwa. Hari undi muti mukambwira uyu nguyu araguhobera anaguha akabizu, undi muti mukambwira ngo baje kugukuramo agasenda babonye mu kanya. Ndavuga ibi bintu ndabishobora we. Uyu nguyu uri kumva mbonye uyu nguyu agiye koma dawe, ndi kumva kaje we. Akanuje gagenda babonye uyu nguyu. Bitiro. Uyu nguyu, uyu n'uyu. Bite byawe? Uyu n'uyu. Nteretera mushiki wanjye. Nawe icyo gikoti wambaye udakaraba ubu uri kujya he? Ngwino hano. Reka utangora ubu byawe uri kubona Ngwino si hano. nkawe uri gutaka iki? Wowe urateta mushiki wanjye. Uyu ni uwahe? Ikoti wambaye, Uyu ni uwahe? ipataro. Bagabanyije ubu nuze uri kumva. Ntitukajye dukina nawe. Uyu mureke kandi wa muhungu ndakwereka ndewe uyu nguyu uri kumva. Icara hasi, icara hasi. Njye naguhereye. Ese ndakura wa musenzi ndakura. Icara hasi. Umenyereye uyu nguyu yagukubita, uyu nguyu yaguhora. Reka mwishe sha. Uzabaze yewe narwanye intambara ya kikaramu, nakwereka wowe uri kumva, njyewe nakwereka njyewe. Ariko wowe ntabwo watubera umukwe. Reba igihe ipataro waje wambaye. Umukobwa kwera bene Reba, nyoko we. reba. Uri kubona na wambaye. Reba, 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 reba. Reba. Reka nkubwire. Reba ibi ipataro Reka wambaye. nkugurire urwagwa. Ibyo bikweto ubu watubera umukwe koko? Reba ibyo bikweto kuri bashiki banjye. Oya, ntabwo wanshukisha ubu wanshukisha. Njyewe uri kumva nanakugura. Kirimo. Yapfuye, mubwire, mubwire. Oya, oya, oya. Mubwire. Urahafata icumu. Uyu nguyu. Oya, reka mufate. Uyu wumva mubwire. Ndagukubita wowe, ndakwereka wowe. Uyu ndakwereka. Uyu nguyu. Umva rero. Dada, abakobwa. Nimugera mu rugo, yewe. mwitegure ko nibuze kubahana, ndababwira na mama, kuko ibintu murimo ntabwo ari sawa. Icyo gicucu. Reba rwa runtu rwambaye. Icyo kigoyi. Ibipataro bisa kuriya. Mabyifu. Ashaka kutubera umukwe. Mukagicucu. Uracyavuga. Ndakwereka. Nari ngiye mbasize sha. Awe. Busha yaranyirukanyije imisozi we. Uriya namukubita. Uriya ntabwo yamenyera uriya. Njyewe muza mundeba uriya wabonye baba. Na baba ryatoye iduze we, ryatoye inda. Urabibona? Bwana upitse komeye. Uriya none uriya uruzi umukoreye. Mana yanjye. Ndamukubise abanza yaguye hasi. Mwana, uzi ukuri, yari musaza wanjye wari wishe, wari umuhitanye pe. None se yari agiye kunyica mbaza iki? Yari agiye kumbaza iki? Gahungu rero njya kubagurira ikigage twinywere. Naho ubundi se se buriya mwahazwa na litiro zingahera? Urebye ni nk'eshatu. Wowe wenyine cyangwa n'undi muri kumwe? Wewe. Dutatu ntitwamaza da, dutatu ni duke cyane. Duhagarare hano noneho mbabwire uzo noneho uri kumva ngitumize agasurikira buri wese ubundi mukabona. Agasurikiro se wavuga? Njyewe nambagurire agasurikiro, uri kumva? Muraba uyu namuha agasurikiro, ngeze nzamuha agasurikiro n'uyu nguyu. Njyewe ubu ngubu wowe nakubonye. Yeah.